Umeze gute? Umeze neza, chéri wanjye, wese umeze ute? Ndagenda, nta bibi. Umeze neza cyane. Cyane cyane. Cyane cyane. None se akazi biragenda? Wa mu boss ntabwo ari kugutesha umutwe? Akazi karagenda, ibintu byose ni neza, nta kibazo. None chéri, hari ikintu nshaka kukubwira, ariko wihangane ucyumve. Ngambwira, nta kibazo. Imyaka 3 ubu niyuzuye dukundana. None se chéri, uzamfungira kugeza ryari? Oya, oya, njye indangagaciro zanjye zimbwira ko ntagomba kuzamuka cyangwa amanuke. Oya, rwose ibyo ngibyo wapi, rwose umubyeyi. Kugeza ryari se? Kugeza igihe tuzaba tuvuye mu bukwe wangejeje mu rugo, aho niho. Umunsi umwe wonyine? Oya. None se izo ndangagaciro uzakomeza kuzigendera kugeza ryari? Indangagaciro zanjye njye ntabwo nazirenga. Mba numva ntazirengaho nyine ngo njye hejuru yazo cyangwa amanuke munsi yazo. Oya, ni izo nyine, ntabwo nazirenga. Ubu ni ugutegereza mpaka mpaka? Cyane rwose, umunsi twakoze ubukwe twageze mu rugo. Ese ko n'ubundi ari we nzashyingirwa? Oya, ntabyo Ni kuvuga. wowe tugomba kuzabana. Erega abantu bose baza bavuga gutyo. Uzi abantu baba baranyuze imbere y'umuntu bamubwira ngo Oya, ndagukunda, nibyo. tuzabana, ni Nibyo, benshi. Nibyo, ndabyumva, sibyo? Ariko please, rimwe ryonyine. Oya, ntabwo ibyo ngibyo rwose, oya, iby'indangagaciro Mbese nubizi ko zanjye wapi. ngukunda? Nanjye ndagukunda, ariko Nyine rimwe ryonyine. Oya, nta bya rimwe rwose, oya, ibyo ngibyo byo wapi. Okay, igumane, nta kundi. None ibyo nibyo bidutandukanye? Oya. Ako chéri, wabaye ute? Kuba nta ribi nyine, igihe bizakuziramo nyine muzambwira. Yego, mana yanjye. Sawa. Mwaramutse twese, byiza. Iminsi myinshi, ko mbona se muri kwitegura mu gihe? Hanyuma tugiye kugenda. Karibu. Ese ko wabyibushye? Sha, nama ibyuhire. Baragufashe neza. Nturabibona se? Yabaye umugisha. Wasigaye yaranyanze abandi. Ah. Namwe se? Wowe na Kamari mwashwana? Twashwanye rero, byabaye. Kanera agatebe numva izo nkuru, mbwira izo nkuru. Sha nyine, simubizi se ko njyewe nihaye intego yo kuvuga ngo nzaryamana n'umuntu twageze mu rugo? Ariko n'ubundi izo nizo ndangagaciro z'umukobwa w'u Rwanda. Rero yarabimbwiye ndabyanga nyine, ntabwo byumva nyine, turashwana nyine gutyo. Kamari uriya musore nzi nawe ni umuntu umeze nk'insoresore z'iyi minsi, avuga ibyo bintu. Kamari, Kamari, Kamari uzi. None se Kamari mumara igihe kingana iki? Sha nyine, Kamari tumaranye imyaka 3, uri kumva? Kandi sha, umuntu aba yarakundanye n'abantu benshi. Reka, urabizi ko umuntu aba yarakundanye n'abantu benshi ukagenda. None ikibazo ndimo ndibaza, Kamari ko twajyaga tubona ari umuhungu wiyubaha, already imyaka 3 ni myinshi, haburaga n'igihe gito mugiye no kurushinga. Nese ibyo bintu nibyo byamunanira kwibyihanganira? Sha nyine, nicyo kikwereka ko umuhungu wese aba ari umuhungu. None se ahubwo wowe Mva sha, maze njyewe ni kumva Kamari nibwo mwari mumaranye imyaka 3 ntako atagize. Imyaka 3. Ushatse None kuvuga iki? Nshatse kuvuga ko yabyemera n'ubundi se si igihe gito mukabana? Hejuru y'imyaka 3 ukajya kubyemera, mana! None se si igihe gito mukabana? Erega umuntu ugukunda yagutegereza, nta mpamvu yo kuvuga ngo. None se kubera iki wowe niba umukunda nyine utabyemera ko mubikora? Erega Njyewe abahungu ndumva ntacyo barahinduka, man, buri bitwaye. munsi, buri munsi. Akenshi iyo mumaze no kubikora ahita anagira gusa. Uri kumva ibyo ngibyo, ntabwo wareba mu mutima w'umuntu. Hanze aha hari abahungu, hari uw'Imana yaguteganyirije. Nimba ari Kamari koko, azakwihanganira. Gumana indangagaciro za kinyarwanda nk'umwari wese w'u Rwanda. Iyo uko nguko wirinze, uzakomeze wirinde, nawe ubwe no gushyingiranwa nawe azaba afite ishema ry'uko atwaye umwari w'u Rwanda. Reka kwiyandarika, mukobwa wanjye. Reka bagushuke uzabura umugabo, kandi Kamari mumaranye imyaka 3. Umuntu mumaranye imyaka 3 buriya muba muziranye. Muri wabaye Rero ate koko? Ni ukuri ndumva njye Ubwo ntacyo urumva izo bitwaye. nama urimo uramugira, izo nama zo kujya kwiyandika, ubwo si bwo nibasambana, nimba ari ugusambana, nimba ari kuryamana. Ejo aha ngaha akamwandarika, akamuta, uzamubera umugabo se mbimenye? Sinzamubera umugabo. Nawe niyo tekereza, niba Kamari agiye burundu, azakuraho undi, kandi Kamari bari bamaranye igihe. Njye ndumva wabyemera. Rata nanjye ndi kumva ndi iki? Ibyo- Mbese abahungu bose abantu baba bararyamanye nibo babana? Reka reka. Ikindi kandi, uwawe iyo ari uwawe arakwihanganira. Cyane. Kandi igihe cyose aho bazazira, bazaza, yaba atinze cyangwa ari kera, araza kandi akakwihanganira byose bikagenda neza. Ahubwo ndagushimye, komeza wifate nk'umwari w'u Rwanda. Ni vuba aha ngaha umubyeyi wawe ukamuhesha ishema, kandi nawe akishimira ko yabyaye umukobwa muzima, atari nk'aba b'iki gihe twirirwa tubona. Allô chérie, bite se? Umeze neza? Amakuru? Ah sha, nyine ngwino nyine tugire nyine, nabyemeye n'ubundi se kukwima. Nareba ingaha, ngwino. Duhurireyo. Sawa, nabibirikanze, sawa. Allô chérie, bite? Bimeze neza. Umeze ute? Sha, njyewe nyine ni bibi. Nyine maze ibyo ako maze nyine amezi 2 ntarabona ibipata nyine. Ngo iki? Mbese ntabwo byumva nyine biboneye. Reka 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 reka, oya, ntabwo undi, reka mpita nanakora kwerurira nkubwire. Ntabwo ngiye nkunda abakobwa batajya bihesha agaciro. No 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 no. Niba warabashije kuza kuri njyewe, ubwo n'abandi warabahaye. Rero ntunsakurize, uranyumva? Ntunsakurize, reka wimena n'amatwi. Oya.